Yesi turabasuhuje mwese rero mukurikiye Umuseke TV n'abadukurikira online aho wandika umuseke.rw ukabasha kubona amakuru menshi atandukanye yaba imyidagaduro ya politike n'ibindi byose bigenda bivugwa kuri isi by'umwihariko iwacu mu Rwanda ibyo tukaba ushobora kubibona ku Umuseke.rw ndetse no ku Umuseke TV aka kanya rero nk'uko bisanzwe tugenda tubazanira abantu batandukanye mu ngeri zose uyu munsi tubafite mu bijyanye n'imyidagaduro mu gice cyangwa se mu gisata cyo kuririmba mu bijyanye n'indirimbo turi kumwe n'itsinda itsinda rigizwe n'abasore babiri umwe bamwita The Rest undi bakamwita Junior bagahura mu itsinda bita Jida Music aka kanya tukaba turi kumwe nabo bagiye kutubwira byinshi bitandukanye ngiye muri kumva aka kanya nitwa Nicola icyo ngusaba ni ugukora subscribe hanyuma ukabasha no kwamamaza ibyiza bitandukanye tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ikaze ku Umuseke TV no ku Umuseke.rw dore kuri Junior murakoze cyane amakuru y'imizi neza na mutoma umwaka mushya umwaka mushya muhire kabisa kuri twese The Rest murakoze cyane kutwakira nta n'ikintu ushobora kubwira abafana bawe kakanya turabakunda Okay ndakeka ko rero aka kanya abantu bose bamaze kumenya neza abasore turi kumwe gusijya hari nuko babazi mu ndirimbo zitandukanye mumaze gukora kugeza amagingo aya ngaya gusa 2022 kuri Jida Music ihagaze ite mwanjiyemo mute 2022 twayinjiyemo neza nabwo kari neza twayinjiyemo dufite video nshyashya y'indirimbo ishize duheruka gusohora mbere yingi twadusohoye ejo ngera na tereje bundi kandi dufite video imeze neza irimo gukora akazi kari ngombwa gukorwa nyuma yaho tutangiye tuzana na audio nshyashya hari dufite ubu ngubu audio imaze umunsi umwe hanze yasoteje mu gitondo so urumva ko 2022 ni saa kuri twebwe bitewe n'imigabo n'imigambi dufitemo turizera ko byose bizagenda neza Exactly indirimbo yanyu nabashe kuyumva nkuko yitwa amashyushyu nange bintera amashyushyu yo gukorana namwe ikiganiro kuri uyu umunsi navuga nti ntabwo bwaza kwira ntabahamagaye ngo mudukorane ikintu kiza nk'iki hanyuma wowe The Rest urabona 2022 ku ruhande rwawe hagazite muri Jida Music ni 2022 irimo imikorere myinshi irimo gahunda nyinshi twifuza kugeza ku Banyarwanda harimo imigabo n'imigambi y'uburyo dushaka kwinjira muri 2021 kubera ko bisa nk'aho uyu munsi itariki zirindwi esheshatu esheshatu umwaka wacu ubundi twego uzatangira ejo ko Jida Music yasohoye indirimbo ya mbere itariki zirindwi z'ukwa kabiri 2018 ivuga ku mwaka wacu rero twege ushaka kubana twifuriza isabukuru nziza mbere